akanwa n'iminwa ariko imitima ikamba kure. Abantu bakomeye badasanzwe yarwanaga n'icyaha akanagitsinda. Pawulo yabivuze neza, aravuga ngo nanjye ndasiganwa ariko si nk'umuntu utazi yonge, kirwanya bikakunda, ntera intambwe Imana ikanshyigikira. Kakantu ntabwo abantu bashaka ko tukavuga, abashaka ngo tuvuge ko abantu bose batsinzwe. Ariko muri ADPR nabo umuco waho wa mbere nuko umukristo waho ikintu cya mbere cyari kizwe nta defirize, yambara ibintu birebire, yambara ipantaro. Siko biri ntashobora gusezerana ahandi hantu, ntasezeranira ahandi, ahubwo niba yamukunze wa mukobwa arazi wabo cyane rwose. None rero dushyireho umuco, nibyo nuko nyine ibyo bigiye guhinduka. Barabivuze ikiganiro yakoze ubushize ari agatekura nk'ubwo nawe urahari wanditse ngo nawe uraje. Abantu bo muri ADPR especially ngo nibamenye kugendana n'impinduka. 1 impinduka ziri mu itorero, 2 impinduka z'ibihe, zo nizoroshye, 3 impinduka zijyanye no kumenya uko barwana intambara, kuko intambara igenda ihindura isura. Ndavuga intambara yo mu mwuka. Umuntu wese noneho tunongereho iki ngiki, ibibazo bigoye cyo ngaho nimutuze, dore umukiza araje. Nimwibuke Eliya munsi y'umurotemu, isabira gupfa azira mutabara. Dawidi wari umushumba, bimuhindura umwami, muri bene se bose bimuha icyubahiro. Iyo ni Imana, niyo ni imbaraga, dore iyo ni ubasha kanije gutabara. Iyo ni Imana, niyo ni imbaraga, dore iyo ni ubasha kanije gutabara. Yes, reka rero tubashimire cyane mwebwe mwese mudukurikira, mudahwema kubana natwe kuri Mose TV ndetse no ku bihamya. Yego, njyewe nitwa Reverend Pasteur Moise. Turasanganywe ku bihamya, turaziranye, ntabwo ndi umushyitsi cyane, njya mbasura. Ariko kandi no kuri Mose TV ntabwo uri umushyitsi, ndumva hari igihe bigeze mudusura kandi byagenze neza. Nagiraga ngo rero umukozi w'Imana, nk'uko dusanzwe ari umuco wacu, mbere yuko tuganira, kuko tuba tugiye kuvuga iby'ubwami bw'Imana, umurimo w'Imana. Niyo mpamvu rero ngira ngo dufate umwanya wo gusenga Imana. Nagiraga ngo nkundiye twasenga ukadusengera kugira ngo twinjire mu kiganiro cyacu. Mana, uri Imana ikomeye, uri Imana y'imbaraga, uri Imana y'icyubahiro, uri mwiza, ubereye mwiza abagutegereje. Urenga bidukingira ku manywa na nijoro, wabaye mu ruhande rwacu, izina ryawe nishimwe nishyirwe hejuru. Dawidi yandika Zaburi 123 aravuze ngo yaba Uwiteka atari wabaye mu ruhande rwacu, abari kwa Bisirayeli bavuga none yaba Uwiteka atari wabaye mu ruhande rwacu, ubwo ababisha baduhagurukira baba baratumize bunguri. Ubwo umujinya wakongezwa ku mitwe yabo, isuri bayaradutembanye. Ariko Uwiteka himbazwe, utaradutanze ngo tube umuhigo w'amenyo yabo. Ushimwe mwami ko wabanye natwe, ushimwe ukomeje kubana natwe, ushimwe ukomeje kuba mu ruhande rwacu. Turasenze ngo uhereye dutangiye kugeza dushoje, ube hagati muri twe. Iki kiganiro abazacyumva kizabahembure, bazumvemo ubuntu bwawe. Nagushimiye mwami, abadukurikiranye barwaye, abafite ibyifuzo bitandukanye, turasenze ngo bakubone, ikiganza cyawe gikiza kibaramburirweho, ndetse ubasubirisha imbaraga zikomeye. Umwanditsi wa Zaburi ya 53 yaravuze ngo Imana yacu neza ntabwo izaceceka. Ndasenze ngo uze mu mbaraga zikomeye ku buzima bw'abantu bose badukurikiranye. Ndagushimiye kuri kumwe natwe, kutangiranye natwe, ni mu izina rya Yesu nisabye nizeye, amen. Amen. Yego, hanyuma tubonereho kwakira abantu mwese mudahwema kudukurikira. Tubonereho kubaha ikaze, babwire ngo turabakunda, kandi tubwire abarwaye
abwire ngo nimuhumure mu ijuru hari Imana kandi ntabwo ariko bizahora ahari kurira kwararira umuntu nijoro ariko bwaki mu gitondo impundu zikavuga ikindi Vumiriya yego njya mbwira abantu ngo ntabwo twaje kubabwira yuko ibigeragezo birangiye ahubwo twaje kubabwira ko Imana igitanga imbaraga zo kubana n'ibigeragezo yego Imana idufashe Imana ishobora kutabivanaho ikaguha imbaraga zibikubesha imbaraga zikubesha mu bibazo kandi nibwo butsinze ni nacyo abayuda barusha abandi muririmbyi wa korali imwe ndumva ariyo mu ityazo bararirimbye ngo bakatwiteranya kuko dusangira ibyago banakanatwiteranya kuko dusangira ibishyimbo ngo tujya tubahinga ngo bikarumba bakaba igihe kenshi ngo baturusha n'ubutunzi ngo bakagenda mu modoka wowe utagira n'igare imbwa zabo zigahaga ariko wowe imbabura imanitse ariko hora ibyacu saho bicira ni ijambo rivuze ngo umuntu w'Imana agira ikintu bita ibanga isumbwe akantu k'umwihariko haleluya haleluya noneho rero twakiye abantu mu mpande zitandukanye abari mu Rwanda turabakunda kandi turabashumba badafite umupaka wo gushumba ahubwo turabungeri biyemeje gushumba umukumbi wa Kristo niko na Yesu yavuze ngo umuntu wese udaturwanya ngo burya ni uwacu ni ijambo rivuze ngo rero ntabwo twiteguye kubatenguha kandi nujya wumva uremereye urushye rwose niyo mpamvu dushyiraho amanimero n'amazina tukivuga ni ukugira ngo utaruha utaheka ibintu ukabura uwagufasha nubwo ibihe bitaryoshye ariko humura turabizi neza ko nubwo ibihe bibishye ariko umuntu w'Imana aracyajya mu ijuru kandi aracyari uburyo bwo gutabarwa mu ijuru hari Imana ishobora byose rero uyu munsi ntabwo bisanzwe numvishije turi buganire abakunzi b'ibihamya ndetse na Mos TV tubabwire ko tuba twifuza kubabwira ubutumwa mwungukiramo ntabwo twe tuvuga amatiku tuvuga amagambo nitumeshoninga abantu ariko dushobora kuganira icyagufasha bitewe n'impamvu n'ikigenderewe iyo mpamvu rero igutere kujya utwumva unadutega amatwi unaduha inama turanazikunda dukunda inama uyu munsi twatekereje kuganira kuko hari impamvu ngira ngo rero ngiye kuguha umwanya upfundura agaseke ukiri aho ngaho reka tubanze dushimira abantu bahisemo kubana natwe kuko dushyizeho ikiganiro bakagikurikirana ndetse bakandika komenti bakatubwira yuko turi kumwe n'abakoze sabu cyangwa abasharinga ibiganiro mugane n'abakoze sabone kuko subscribe ni mu cyongereza sabone ni mu gifaransa cyangwa se ni ukwiyandikisha kari akantu kanditseho subscribe iyo ugakanzeho ugakanda no kuri kakazogera biba bivuze ngo ubaye umwe mu bantu bishimiye ko ikiganiro cyose tuzajya dusohora uzajya ukibona mu bantu abo bantu turabashimiye abo bantu rero Imana ibaha umugisha ndetse n'umuntu ugifungura iyi video birashoboka ko nayo wabikora nta kintu bisaba oya ntacyo ni umutima wari abantu batubwira ngo baradukunda uzakurikirane umuntu akabona aravuze ngo ndagukunda ariko nta bimenyetso by'urukundo bihari umuntu utakoze subscribe kirenze icyo nizera ko atagikora erega ibintu bidasaba n'amafaranga bidasaba reka ubwire ikintu utaruzi Yesu Kristo ni umuhanga yaravuze ngo hari ubwoko nabonye mbugeraho ikibazo bahisha mu bintu bikomeye bishobora gutuma umuntu ubona ko muri kumwe ni uko akwereka ko nyine ahari ko buriya ikizakubwira ko umuntu muri kumwe anezezwa n'ibyiza byawe akababazwa n'ibibi byawe niyo mpamvu tuvuga ngo mujye muduha inama buriya ngewe iyo uzi inyuma ukambwira uti hariyo uzakosora iki hariyo uzongeremo iki komerezaho ni byiza biranyubaka kuko mpita mbona ko wishimiye ibyiza cyangwa se unejejwe nuko nkora ibintu bishobora kuba byagira umumaro rero hirya y'ibyo tunanasenga Imana kugira ngo tutaza hano gusa ahubwo tuze hari impamvu nagiraga ngo rero unkundire upfundura agaseke kuko ikiganiro tugiye kuganira twese turakizi
niyo mpamvu nagira ngo upfundure agaseke tangire tuganire cyangwa se tuganirize abakunzi b'umusaraba wa Kristo ariko bahisemo kubana natwe umunsi ku munsi. Yego. Petero yandika mu rwandiko rwa 2 igice cya 2 ku murongo wa 3 yaravuze ngo niba mwarasogongeye mukamenya yuko umwami wacu agira neza ni mumwegere niwe buye rizima ryanzwe n'abantu n'abubatsi ngo bararyanze ariko ku Mana ryaratoranyijwe n'ibiryo igiciro cyishe kandi aravuga ngo mumwubakeho. Epfo banavuga no ukuntu abantu bagiye bamwubakaho ariko ndagira ngo mbwira abantu badukurikirana begere Kristo. Kuko iyo wegereye Kristo usa nawe. Iyo wegereye Kristo usa nawe. Yohana we yanditse yaravuze ngo ibimwuzuye nibyo natwe yaduhaye. Rero ndagira ngo mbwira abantu b'Imana begere Kristo kurutaho. Kuko niwe buye ryanzwe. Ariko ku Mana ryaratoranyijwe kandi ribiri ry'igiciro cyishe. Hari ijambo nanone Petero yanditse yaravuze ngo urufatiro rw'Uwiteka ruracyahagaze kandi rwanditseho iki kimenyetso ngo Uwiteka azabe. Buriya abantu b'Imana Imana irabazi cyane rwose. Buriya n'abantu baharanira kugira ngo abantu babamenye. Hari abantu bakunda kuvugwa neza cyane uzacunge cyane. So ariko icyo navugaga muri uyu mwanya turushaho kwegera Kristo cyane ko nitumutumbira tuzasa na Yesu. Buriya nasomye Bibiliya mu byakozwe nk'umwa sanga abakristo izina ryitwa abakristo izina kugira ngo rifate kwisi ngo batangiye kuryitwa mu Antiokia. Yego. Mu Antiokia niho iryo zina ryafashe kubizera Yesu ku ntumwa ngo babonye uko bavuga babonye imyitwarire yabo baravuga ngo bariya naba Kristo bavuga nkawe bagenda nkawe. Rero reka tubwire abantu badukurikirana gusa na Yesu. Ntabwo ubundi yavuze ngo bazabamenyera wenda ku byo muvuga ahubwo yaravuze ngo bazabamenyera ku mbuto zanyu kandi mugende mwera imbuto zigumeho. Icyo rero nicyo twifuriza abantu badukurikirana mu buzima bwa buri munsi yuko bakwera imbuto bakaba Kristo bashimwa n'Imana n'abantu. Hari igihe abantu bagushima ariko Imana itagushima cyane. Bibaho ukize ndabizi. Abantu bakaba bagushima ariko Imana itagushima. Buri ikintu cya mbere no gushimwa n'Imana. Amen. Nibyo. Wari kubashaka? Oya, narindi gushaka indi mirongo. Kubera ko uyu munsi turi buganire ariko turajya tunifashije ijambo ry'Imana. Buriya tugomba gukorera mu byanditswe kuko ibintu byose bihagaze ku ijambo. Niyo fondasiyo y'ibintu byose. Isi ihagaze ku ijambo. Icyo nari ngendereye hano mu rwandiko rwa 2 Pawulo yandikiye Timoteyo hari ijambo numva nifuza ko twifashisha. Igice cya 3 n'umurongo wa mbere avuze ngo umenye yuko mu minsi y'imperuka hazaza ibihe birushya ko abantu bazaba bikunda bakunda impiya birarira bibona batukana batumvira ababyeyi babo indashima batarabera. Iyo ni ijambo rikomeye. Batarabera badakunda n'ababo batuzura batagira bate batuzura babeshyirana batirinda bagira urugomo badakunda ibyiza bagambana ibyigenge bikakaza bakunda ibibanezeza aho gukunda Imana bafite ishusho yo kwera ariko bahakana imbaraga zako. Bameze batyo ujye ubatera umugongo. Hano ijambo rivuga ngo badakunda n'ababo ni ijambo rivuze ngo bashyiramo akantu ko kwirana ibice. Bashyiramo utuntu nyine tw'abariyeri kuntu. Buriya Yesu yaravuze ngo utaturwanya ni uwacu. Bafite ishusho yo kwera kuko muri bo harimo abagabo bomboka mu mazu bakanyaga abagore batagira umutima. Baremerewe n'ibyaha batwarwa n'irari ry'uburyo bwinshi. Ngo nituvuga yuko hari abantu bomboka kandi b'ingeri zitandukanye ntibahari.
se uri umukozi w'Imana ntiwakira abantu benshi se b'abadamu cyangwa b'abagabo akakubwira ati runaka burya niko ameze ugasanga yombotse nyine ugasanga uko wamutekerezaga se ko ameze. Yego. Hano rero aravuga ngo ngo bahora biga ariko ntibagira ubwo bamenya ukuri. Yego. Ariko uzikubona umuntu ahora mu rusengero ariko ukabona ntigeze arenga umutaro, ukabona ntahinduka, ukabona ibintu n'ubundi bimugusha cyangwa se ikintu arwana nacyo. Ubundi ikintu cyakubwiraga ko abakristo ba mbere ni ndatera ibipfunsi ariko si impusha. Abantu bazi ko ibyo bipfunsi yavugaga ari ibipfunsi bino by'umubiri bisanzwe, ntabwo ari byo. Yavugaga gutera igipfunsi n'uvuga ngo kurwana n'ikintu cy'icyaha cy'ingeso cyakunaniye, ndatera ibipfunsi ariko si impusha. Uvuga ngo ikintu ndwanye nacyo, ikintu kimfiteho ububasha, iyo mpagurukiye kukirwanya ngo kimvemo ntabwo ngihusha, ndagisengera kikamvamo. Ariko nagira ngo tubwire abantu ko Imana y'amahoro igihari, ivuga bikaba yategeka bigakomera, iracyahari. Kandi Imana yacu ntabwo ari Imana y'inyantege ku buryo itazi aho tuguye naho turasirwa. Yego. Ntabwo ari Imana itazi ibyananiye ngewe n'ibyo nshoboye. Ubu izi bintu washobora nge ntashobora, izi bintu ngewe ntashobora ariko wowe ushoboye, izi bintu nawe utashobora ariko ngewe nshoboye. Aho rero ntabwo turi bubeshye, niyo mpamvu mbwira abantu ngo wabeshya umuntu ariko ntabwo wabeshya Imana. Rero uyu mwanditsi aka kantu nagati bahora biga ariko ntabwo babasha kugira ngo bamenye ukuri. Ngo nk'uko Yani na Yambure barwanyije Mose, niko n'abo bagabo barwanya ukuri. Abo n'abononekaye ubwenge badashimwa ku byo kwizera. Yego. Ndashaka wenda kugarukira ahangaha. Yani na Yambure urabazi, urabibuka? Iyo bavuze Yani na Yambure mpita numva perezida visi bari bahagarariye abarozi muri Egiputa. Bari bahagarariye abarozi muri Egiputa, bahembwa amafaranga ya gavumenti, bahembwa amafaranga. Baravuga bati ntabwo ari bushobore kuturwanya ibintu byacu, ntabwo dushaka ko abikoraho. Uyu muntu wazanye ibintu byo kuvuga ngo Imana irahari, uyu muntu wazanye ibintu byo kuvuga ngo hari imirimo y'Imana, uyu muntu wazanye ibintu byo kuvuga ngo nitureke ibintu by'ubukonikoni. Uramwumva? Yani na Yambure ni abagabo bo kwitonderwa. Uzi impamvu bita abagabo bo kwitonderwa? Uzi ko aba bagabo Yani na Yambure, uzi ko bashakaga ko Imana y'Abaheburayo ya Isiraheli itamenyekana. Ubu hari abantu iyo ukoze ku bintu byabo bahita bahaguruka n'imizi n'imiganda cyane. Basi noneho ntibasigaye batinya no kugambana. Aranakugambanira kandi agakomeza akaryigabura, akaguhemukira agakomeza akarirya, akagenda akakubeshyira akabwira abantu kuri mubi, akababwira ukuntu udashobotse, ukuntu wananiranye, kandi agakomeza akaryigabura. Rero ngo Yani na Yambure baravuze bati Mose kuva yaje ntabwo tuzongera kubona umutsima twavanaga kwa Farawo, ahubwo reka dushyiremo umwete tumurwanye tuzibye dufunge ibyo bintu bye. Wumva icyo kintu? Rero hari abantu bashinzwe kurwanya mesaje y'Imana y'ukuri, babizi neza ko bari kurwanya ukuri. Si byose nibyo. Aho rero ntabwo biri budutere gucika intege. Mbonera no kubwira umuntu nk'uwo wari warahuye n'ikibazo, niba wajya kubona utewe ibibazo na bene data bagoranye mu buryo bwo myumvire, cyangwa se ukabona barakubangamiye, ukabona bagiye barwanya ibyo kwizera bikurimo, cyangwa se ubutumwa bwiza uvuga ukabona babangamiye uvuga ubutumwa ryawe, ntibizaguca intege. Ntabwo uri uwa mbere na Mose baramurwanyije kandi ntibyatumye ubwoko bw'Imana atabugeza Mose gusa. Isiraheli na Yesu bamwise ngo umukuru wa Yezebuli, umutware wa Yezebuli.
reka tunabivuge neza ari Yesu wabazuriye abantu wabahaye imitsi yari yarayabagaburiye imikate ariko bamwita umutware wa Yesu noneho mu gitondo ngo baza baje kugira ngo bongere barye uzayibona muri Luka 22:27 yego baje rero bazi ngo bashaka kongera kurya Yesu basanga yahinduye strategy yego aravuga ati none se ni ikintu nuri bukore ngo tukwemere aravuga ati ntago urukundo munkunze ntabwo ari rwo mukunze ijambo ry'Imana ni ya mitsima mwariye yego ngo kukanya akibivuga ati noneho nibeze buri kintu mukuru w'abadayimoni yego ariko icyo shatse kuvuga ni iki nari shatse kubwira abantu ngo bakomere agira umuntu ucika intege agira umuntu wumva byakomeye kuba hari ibintu biri kuba kaba hari ibintu bitameze neza ubona hari abantu bari kwitambika kandi mwari mufatanyije urugendo wari uzi ko ari bene so ntibiguca intege umuntu n'ubundi imbaraga zimukomeza zivana ku Mana. Mose yari afite Kora, Datani na Biramu. Yosuwa yari afite nawe yari afite abamurwanya yego barahari yari afite ba Tobiya sibyo basa ni Barati na bageshemu bari bahari barwanya abantu Nehemiya cyane. Noneho rero Yosuwa nawe yari abafite urabyibutse ni ukuvuga ngo umuntu wese wakoreye Imana yego agira abamurwanya agira abanzi b'umusaraba wa Kristo. Abo ngabo rero niba barabayeho kubatubanjirije ntabwo natwe twabura guhura nabo. Ikindi ndagira ngo mbwira abantu ngo niba gutuka utabifite mu ruhare ntuzababare kuko nta mugaragu utashebuja. Niba databuja baramututse nigute wowe wumva bari bukorohere. Imana iduha umugisha. Amen. Ushumba wari watayangiye uvuga uti dufite inkuru turi buganireho kugira ngo ducunguze igihe uburyo umwete tuzakomeza tugenda tuganira n'ubundi umunsi ku munsi. Abantu badukurikirana tuba turi kumwe bakurikirana ibiganiro bitandukanye bakurikirana ijambo ry'Imana bakurikirana ubuhamya bakurikirana indirimbo tuba turi kumwe akesh yego. Twagira ngo rero tujye ku nkuru yacu y'uyu munsi. Nungurira muri iryo jambo uzazubonera mu ndirimbo uzazubonera mu buhamya cyangwa byakunda tuzadukora ku mpande zose hose nuko hakora. Nicyo natangiriyeho mvuga ngo urufatiro rw'Uwiteka ruracyahagaze kandi rwanditsweho ngo Uwiteka azabe. Ubushize nakoze ikiganiro ngikorana n'umukozi w'Imana Lola. Umukozi w'Imana Lola dukorana ikiganiro kijyanye n'impinduka zari ziri mu itorero rya Pentecote ADP. Kandi iyo tuvuga uko nkunda kubivuga nkavuga ngo nta muntu uzigera yumva navuze itorero nabi. Itorero ryaratureze riduha materiyeri bagaje y'ibikenewe byose bitugeza aho tugeze kuba abantu badukenera amatorero atandukanye urwego umuntu abagezeho nuko yakuriye mu biganza byiza cyane. Mu biganza byiza hari amaboko yaduteruye araduheka araturera tugera aho tugeze. Umuntu wese ufite reka wenda tunabivugeho tudatinze umuntu wese ufite umugambi wo kuvuga nabi itorero uwo ntabwo ari inshuti yacu cyane kuko itorero rya DPR tunabyerure ni itorero twakuriyemo turyonkamo amashereka y'umwuka yego ari nayo na bugingo n'ubu akitureze cyangwa se akitufasha gukora umurimo w'Imana. Rero iso niyo waba uri umugabo w'ibigango uburiwe kubera iso ndiyo uburiwe kubera iso adahari ntabwo byakunda. Ngira ngo rero abantu babimenye tunababwire ko twubaha itorero ntabwo tujya hirya yaryo nta nubwo dushobora gukora ibintu byatuma itorero rijyaho icyasha. Twe turi abambasaderi beza b'itorero. Ntabwo abantu batwumve neza cyane turi abambasaderi beza b'itorero. So ubushize rero navuze yuko na amakuru twari dufite kandi ayo makuru arahari kandi ayo makuru arizewe yego. Ngiye nta rindi dini nabayemo yego.
nakuriye muri ADPR, mbatirizwa muri ADPR, ndirigabura muri ADPR, shingirirwa muri ADPR. Mbese ibintu byose imihango yanjye yose naho nyine naho ngaho. urabyumva neza. Rero abantu benshi iyo babonye hari ibintu bihindutse baravuga bati turashize turapfuye, ati Kristo yaje n'ibindi n'ibindi. Buri muntu wese abavuga bitewe nuko abyumva, bitewe n'igihe amaze n'iki. Ariko nagiye mbwira abantu ngo uhereye itorero rya Pentecote ririho, buri mu representa wese wabayeho, uhereye ku gihe cya Samuel kuzamuka, yewe kwa Bakabutura bari nawe yabaye umuntu ukomeye mu gihe cye kera, nabasanze urwimo n'abandi Cyangugu. Ni ukuvuga ngo uhereye kuri basanze urwimo na Basagatwa Rudoviko b'Icyangugu niwe mu Kristo wa mbere, yego ukaza ukazamuka. Pentecote yari ifite, bitewe n'igihe bari barimo n'imyaka bari barimo, Pentecote yari ifite hari uburyo bavuga ati noneho ibintu byacu babifunguye. Ni nko gufata amata ukongeramo amazi. Hari bamwe bavuga ati babishyizemo amazi byagenze gute. Ngira ngo umuntu wabonye telefoni bwa mbere mu rusengero yirukanye dayimoni, yego aravuga ati Antikristo yinjiye, baratokesha. Urimo urabyumva neza. Yari n'amateraniro abagamo umuntu yaza afite nk'imisatsi adefirije, kandi ati mu izina rya Yesu cyane bakikanga cyane rwose. Urimo urabyumva neza, bitewe n'igihe twari turimo icyo gihe. Hari igihe mu gihe cy'ububyutse, ndabizi. yes. Noneho ariko icyo twavuga ni impinduka ziriho ubu ngubu. Ntabwo ndi bugende ntondekanye ko ingoma zagiye zikurikirana. Buri muntu wese yazaga afite impinduka azanye, afite viziyo y'ibintu runaka agomba gukora cyane. So twavuze rero kuri umuvugizi representa uriho ubu ngubu Izayi, Ndayizeye senior pastor. Hanyuma twumvaga ibintu bivugwa yuko bagiye gusengera abagore, yego. Bamwe bakavuga ati noneho itorero riracikamo igice. Oya, itorero ryanyuze mu bintu birenze n'ibyo ngibyo, birenze n'ibyo tuba tuvuga. Ryanyuze mu bintu bikomeye, ariko n'ubu riracyahagaze, n'ubu riracyafite ubuzima. Ngeraho n'iby'amapantaro no kudefiriza, yego, n'iby'amapantaro no gusezeranya abantu bavuye mu yandi matorero, bagasezeranira muri ADPR bahawe ibyangombwa n'amatorero yabo, yego, bari babahaye recommandation. Itorero rya Pentecote rihuje imyizerere, bituvuze imyizerere, abantu bakwiye gutandukanya imico, bita discipline. Hari icyo bita doctrine, ariyo bita imyizerere, akaba n'icyo bita discipline. Ni ukuvuga ngo doctrine, abantu bemera Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo, bakemera umubatizo, bakemera abo ngabo baba mu cyo bita doctrine. Ariko hari icyo bita discipline. Discipline ni icyo bita imico. Umuntu wo muri Adventiste, ndenda n'urugero, umuco wabo wa mbere no kubahiriza isabato. Sinzi kugira ngo yemaze igihe ku isi ifite yanjye, imyaka bamaze ku isi ni myinshi cyane. Ndaje se iyo yanditse oya yarambwiye ngo nabaje oya da impamvu nyine nibabyitege, n'umuntu ureba nibabyitege, areka da asoma titire ariko ntiyumva ikirimo. Yaravuze ngo nawe uraje, ubwo ngo nawe uraje nyine, ariko niba nabyitege kwanza ko bigiye kuba, kubera ko twagira ngo tubabwire nyuma y'iminsi nk'ibiri cyangwa itatu sohoye icyo kiganiro, nibwo representa yagiye kuri Life Radio, ni radio y'itorero cyane, ndetse ikiganiro gica no kuri Agape TV. Yes, murabyumva, ugiyeho wakibona. Avuga ati se ubundi ko mu bibaza gutyo murashaka kubimenya, byabatesheje umutwe, bibatwaye iki? Ibyo yarabivuze, ariko anabishyiraho umucyo cyane. Aravuga ati abagore habaye inama, aravuga ati nibi nasanze n'ubundi abandi baragiye babyiga, ariko ntibabishyire mu bikorwa cyane. Twagira ngo tubwire abantu rero sasa noneho ko Izayi agomba kubishyira mu bikorwa, kandi bitari kera. Avuye hejuru icyo gusengera abagore ho, nibategura amakote n'imishanana. Turagira ngo tubwire abakristo baduteze amatwi, hari ibintu bitatu cyangwa bine twavuzeho. Njyewe naramwumvishije, ndagerageza gukotinga ku byo yavuze. Icya mbere yaravuze ngo iri torero ndimo narivukiyemo, imyaka maze ingana niyo ndimaze. Icyo nawe waracyumvishe. Avuga icya kabiri, aravuga ngo ese niba umuntu w'umumama cyangwa se w'umugore
afite imbaraga zo gukora, anavuga cyane yitsa ku bijyanye n'izo nshingano ati se ubundi batwaye iki, ko hari n'aho baba bari ugasanga bakoze ibintu by'imbaraga kurusha abagabo. Wenda icyo ntekereza bari bategereje, wenda hari utaha niba iki kiganiro azabikora, hari ukubaho umurongo wenda yagendeyeho kugira ngo ahindure ibyo abamubanjirije bari baremeje ku bijyanye n'abagore, kuko abagore babaga mu itorero bafite imyanya bakoreramo ariko badahabwa inshingano ya gipasiteri, ariko bakaba ba mwarimu, abasekreteri, bakaba mu yindi myanya ifata ibyemezo mu itorero, ariko ntibabe ba pasiteri. Ariko kuri iyi nshuro biragaragara ko bagiye no kuba abapasiteri. Ukibaza ngo ubundi abami bayoboye Abisiraheli, buri wese yazanaga viziyo cyane, ntabwo byigeze bituma umwisiraheli ahinduka ngo abundi ahubwo yahinduka umwamoni cyangwa ahinduke umuperesi cyangwa se umwashuri cyangwa umufilisitiya. Yagumaga ari umwisiraheli ahubwo akikomporuta ukuntu ari bugendane n'impinduka zibaye. Ndabwira abantu abadeperi tubaretseho tutanabavuze cyane, yavuze ku kindi kintu gikomeye, avuga ngo amapantaro. Aravuga ati nasanze muvuga ko umuntu wambaye ipantaro ari umugore kubera akora akazi ko kwa muganga, akora akazi k'umutekano cyangwa ati uwo muntu akwiriye guhabwa uburenganzira bwo kwambara ipantaro. Batesi ipantaro yambaye mu kazi niyo yambaye mu buzima busanzwe, bitandukaniye. Ukumva we yamaze kubaho umucyo w'ibigenda gukorwa, n'ibindi reka tubijyane muri uwo mucyo. Ariko ikibazo gihari ni ukugira ngo abantu bamenye ibiri gukorwa n'ibiri kuba, uko abantu bakwiye kubinyuramo. Umuntu wese wakijwe kera akaba aje izi mpinduka zikaza zimusanga. Urugero, buriya n'inzu iyo ugiye gushyiraho igisenge kindi yari iriho ikindi mumenyereye, abari munsi y'igisenge byanga bikunda barabangamirwa. Nibyo barabangamirwa. None se tuvuge ko aba bantu baguweho n'izi mpinduka batari bubangamirwa? Bari bubangamirwa. Kandi koko reka twemere ko bari bubangamirwa, ariko se nyuma yo kubangamirwa hakwiye gukorwa iki? Uyu mukristo akwiye kwakira gute ibi bintu? Mbibutse ko ntabwo abantu bose bazaba bavugizi muri ADPR, naho abantu benshi baba bashumba ntabwo bazaba bavugizi, ntibazaba n'abavugizi bungirije. Imana yigushyize umuntu imbere, ubyemera utabyemera, biba bifite icyo bivuga. Biba bifite icyo bigiye kukwigisha. Hari irindi somo ugomba kwiga, kuko ngewe nkuri imbere mfite inyigisho nkwigisha, ariko n'undi wahahoze cyangwa undi uzaza ejo nawe azaguha indi nyigisho kandi itandukanye na ya yindi. Biravuze ngo rero abantu bari mu itorero by'umwihariko ubu tuvugana, ntibamenye ko iki ari igihe cyo kwiga inyigisho nshya. Bamenye n'uko bitwara, bamenye n'uko basenga, bamenye n'ibyo bakira, bamenye n'uko bagenda urwo rugendo, bamenye uko bahagarara imbere y'abantu bari bamenyereye abadeperi nk'abantu batambara ipantaro, abadeperi nk'abantu badashobora kudefiriza, abadeperi nk'abantu badashobora gushyingira umuntu wo mu rindi torero, abadeperi nk'abantu badashobora gusengera abapasiteri b'abagore. None umuvugizi ari gushyiraho umuceterega mwindeba nk'aho nazanye ishyano. Hari abandi bambangirije batangiriza iyo nimbanziriza mushinga, kandi batangiye iyo mbata yawo ngiwe nza cyo kora ngenda gushyira mu bikorwa, ariko hari abandi babitangiye. Aho rero ni uri buze guhitura butese bundi uyu mushinga nubwo ari we usohoreye bakawutangaza, abo bandi babanjije bo bagendeye kuki?
navuze ngo byari byiza kuki batabishyize mu bikorwa n'iki abarimo ibintu byinshi ariko ntitwakwinjirayo bashobora kutabishyira mu bikorwa kubera impamvu imwe cyangwa iyindi kubera igihe hari ibintu bitatu reka dusesengure reka dukoreshe icyo bita isesengura bashobora kutabishyira mu bikorwa kubera ko batinye intambara bizababyarira cyane bashobora no kutabishyira mu bikorwa kubera ko nubwo bafite uwo murongo wo kubikora ariko bakumva bakabamera nka ba bakristo nabo n'ubu byananiwe gukwirwa mu mitima yabo bari ababyegereje umutima ku rwego no kubyumva no kubyakira byananiye ariko ngewe nongere mbabwire ngo umuntu wese ukijije uzi ubwenge Bibiliya yavuze ngo iki yaravuze ngo nicyo gituma umuntu wese uzi ubwenge uzi ubwenge mu gihe gisa nk'icyo yakwicecekera ahubwo agasenga. mushumba urumva buranije twagira ngo tugane ku musozo tuzakomerezeho n'ibindi biganiro amasaha ari kugenda burije ariko icyo twabwira abadukurikirana ndetse n'abakunzi b'itorero ndetse n'umuntu wese ukunda itorero rya ADEPR rya Pentecote urabyumva no kubasengera ohereza nahinduka ariko n'irya ADEPR niyo Pentecote mu mpinduka nabyo ushobora kubiho Pentecote ubundi abantu bose hari amatorero menshi ya Pentecote nayo tushumbye ni Pentecote ariko ntabwo ari ADEPR. Reka rero ibyo ngibyo twarabivuze ko iyo myanzuro byarangiye bigiye gushyirwa mu bikorwa byo guhuza isengero guhuza amaparawasi kugabanya hari isengero zimwe na zimwe zizanavaho ku buryo zitazongera kubaho neza rwose. Ibyo by'isengero nabyo abantu bari bakwiye kubyitega kandi kangura ariko kuri bya jambo rimwe twaherera uvuga ngo umenye ko mu minsi hazaza ibihe birushya kuko cy'abantu batari kumenya ijambo ry'Imana. Ibihe birushya rero no kuba warubatse urusengero ukabona kurusengeramo bitagikunda nacyo ni igihe kirushya, ni igihe kitoroshye kiri mu kurushya mu mutima ariko ntabwo bivuze ko utari bukinyuremo. kuba ikintu kiruhije ntabwo bisobanuye ko utari bukinyuremo. aho rero abantu bari bakwiye kubimenya ndetse n'ibinabatere gucika intege ngo bajye kure y'Imana ahubwo bakwiye gushaka mu maso y'Imana rwose. Icyo ni ikintu abantu bakwiye kwitaho cyane. mushumba dusoza twagira ngo urumva washumbye muri ADEPR igihe kitari gitoya imyaka 10 nanjye narahashumbye n'ubu ngubu niho nkiri gaburo urabyumva neza. Yego narabivuze mu kiganiro avuga nisezeye inshingano ariko si isezeye ubukristo urabyumva neza. Yego ariko niki wabwira aba bakristo b'abanyetorero ni ihe nama wabaha mu gihe n'iki ngiki habaye ibintu bikomeye nk'ibi ngibi niki wababwira wabaha nama ki? mbere na mbere wenda nawe ntago warubizi ushaka kubwira ko nta muntu mu bushobozi ubaho w'umunyedini cyangwa ufite itorero wari ufite imbaraga zankura mu itorero ariko umuhamagaro n'ijwi ry'Imana rimpamagarira gukora inshingano byaranteruye binkuramo kandi birakunda. Ibyo iyo mbivuga abashumba bagiye baporopoza kubana nabo ndetse banambwira bati ngwino twungirize banampa n'imodoka n'amafaranga menshi bati ngwino tuguhe inshingano nk'umushumba representa wungirije bariyizi ntabwo ari ngombwa kubavuga aha ngaha barabizi kandi ko babigerageje kenshi 2015 2016 17 biranga. Shaka kuvuga iki rero ntabwo ngewe niyo mpamvu navuze ngo ndi umwambasaderi mwiza w'itorero kuko ntacyo napfuye n'itorero nagiye nta bibazo mfite nta cyasha nari mfite nta nicyo nteganya rero ni nayo mpamvu nta n'impamvu yo kwirirwa numva nabura guhugura bene data mbabwire ngo bamenye igihe barimo bamenye nuko bakira ibintu. Buriya reka mvuge iri jambo iyi nzira ishobora kuba yari nyabagendwa ariko bitewe n'impamvu bitewe n'igihe bikaba ngombwa ko iba itakiri nyabagendwa cyangwa se hari ibyerekezo bibiri
ariko ugasanga noneho yahindutse icyerekezo kimwe. Oya reka mbivuge neza, ahubwo ushobora gusanga yari icyerekezo kimwe ahubwo bugacya byabaye bibiri. Kuba inzira rero yanyurwagamo n'imodoka imwe ariho tumenyereye, ariko noneho bikaba ari ngombwa ko izi mpanuka n'izizamuka bibisikana. Ibiri bivuga ko inzira ubuyireke ngo no kubera ko hajemo ubwinshi bw'imodoka urayinyuramo kubera ko ugomba kuyinyuramo nyine. Ndashaka kubwira abakristo ngo muraba mwitorero kuko mugomba kuribamo nyine, ahubwo mwakire n'amabwiriza ndetse n'umurongo w'impinduka nk'uko biri, ahubwo umuntu wemera ko Imana yamuhamagaye apfukame asengera itorero. Asengera itorero. Ikindi Jean Schwabe yigeze asenga asaba ko Imana yahindura ibintu iwabo kandi ikarinda iwabo. Nk'umukristo wamenye Yesu kandi noneho wemera ko igihugu cye kigomba kugira umutekano, arasenga kandi ibyo bintu biraba. Niba rero mwemera ko Kristo twamenye ari we muyobozi w'ibintu byacu byose, abantu nibafata umwanya wo gusenga binginga Imana. Reka mvuge mu buryo, reka mberurire ikidakwiriye gukorwa mu itorero nibasenga ntabwo kizakorwa, ariko n'igikwiriye gukorwa kizakorwe kandi mu gihe cyacyo. Ni ijambo rivuze ngo ibyo muzasengera byose aho bitagoroye bizagororoka, aho bitameze neza bizahagarara, kuko Imana niyo nyiri umurimo w'Imana. Abantu nibawushyire mu biganza by'Imana, bareke kubijujura, bareke kubiganira nk'aho byacitse, bareke kubiganira nk'intambara zibaye, ahubwo babiganiriza Uwiteka. Niko umuririmbyi yavuze 190 ngo nyamara bera baryo bahora bari maso, babwira umwami byaryo ngo azarirengere. Yewe kintu cyazanye ibice muri ryo, kikarisuzuguza abataririmo. Icyo kizana ibyo bice reka tugikubitisha isengero izina rya Yesu. Icyo gituma umukristo umwe yumva byakomeye. Ibi bintu ni bibi, biri no gutuma abantu bazinukwa n'imirimo bakoraga, n'inshingano bahagararagamo, urukundo bakundaga umurimo, ubwitange bitagiraga umurimo, ugasanga babivuyemo. Ariko ndaboneraho guhugura abantu babwira ngo muramenye umurimo n'uw'Imana. Ubu ushobora gusanga impamvu wagiye ugera aho ngaho unakomera ari kubera ko wahagaze mu murimo w'Imana. Abantu rero birinde kwihamagarira ingaruka mbi mu murimo, ahubwo buri wese abe maso akora icyo yagombaga gukora, kuko umurimo n'uw'Imana kandi itorero ni iry'Imana. Ibintu byose bigoye byereka Imana. Ejo bundi nibyo twaganiragaho, nanone byabaye ibibazo. Mushumba Senior Pastor Izeye nanone yari yatumiye Apotre Serukiza kubwiriza mu giterane kuri Dove, hanyuma umwana we nawe aririmbamo, bamwe barafashwa abandi bati yu ishyano rirabaye. Ariko mbwira abantu ndetse niba itorero ryarafashe icyemezo cy'uko abantu bazajya basezerana bavuye mu aya matorero, igikomeye ni ukubwiriza cyangwa igikomeye ni uko umuntu asezeranira mu itorero. Ni abantu nibareka kujagarara, bamenye igihe nibigezweho, ahubwo bige kwakira ibintu kandi be kubyakira gusa n'umutima winaha, ahubwo babyakiriza umutima usenga, umutima uri mu mwuka, umutima. Yesu nashimwe. Amen. Mu bintu bikomeye nibukamo Dawidi ngo yigeze arwana urugamba, bakajya baza atariko ruzarangira, ngo ariko ngo agakoresha ikintu bita efode yari yarazanywe n'uwitwa Biyatari. Kuvuga ati muzanire efode, urugamba ndarutsinda. Ngo yabaza Imana ikamubwira ati urarutsinda. Kabati abantu bari mu ntere bamfate, isi kuragi barahaza, Sawuli arahamfatira. Imana iti yego arahagufatira. None muri kiti hafi. Iyo umuntu ababashije Imana imubwira aho ibihe bigeze, imubwira ibikurikira. Abantu nibareke kurangara babaza Imana. Ikindi kandi niba mwemera yuko turi mu gihe cyiza cya Kristo,
abantu nibanene ibyaha banene n'ingeso mbi be kunena bene data muri Kristo Yesu. Yego. Nge niyo nama nabaha kuko nicyo gikomeye abantu munashyiraho umupaka utari na ngombwa udafite n'umusaruro ahubwo agafungurira ibindi bitari ngombwa. Agashyiraho umupaka w'imyemerere runaka nako w'imico runaka ahubwo akajya gutyariza mu Bafilisitiya. Ibyo bintu rero ni akaga tubonereho kubwira abantu rwose ngo nibahindura ibintu. Sinzi ikindi wari ugiye kuvuga njyewe icyo natanga wo mu butumwa nicyo. Yego. Icyo twatangiye dusenga kugira ngo dusoze dusenga tuzakomeza n'ubundi kugenda tuganira. Twasoza dusenga mushumba numva abarwayi wasengera bafite ibyifuzo bitandukanye ndetse n'itorero muri rusange. Iyo tuvuze itorero ni ku isi yose. Usengera itorero usengere n'isi. Urumva ibintu by'intambara ibintu by'iki isi rugarijwe. Ntabwo ngewe ubona ibintu bimeze neza. Ntabwo icyo ndacyumvishe cyane. Gusengera itorero igihugu cyacu gusengera isi muri rusange kuko ibihe ntabwo biryoshye. Ariko icyo nashakaga kugira ngo sabe umuntu wese uzanyumva umuntu wese uzumva iki kiganiro azamfashe twinjire mu mwuka wo gusengera. Abambere tugomba gusengera ni abangaba. Ubu insengero zimwe nyinshi cyane zirafunze. Hari zimwe zikora nyine zari zujuje ibisabwa, hari n'izidakora. Ikintu nagenzuye abakristo benshi bo muri za nsengero zahagaze ntaho basengera biberaho. Ubona ko ari igihe gikomeye cyo kuba Satani yabageraho ububasha kuko abenshi muri bo ubona nta hantu bari. Ndetse niyo ubarebye kuko kuba hari insengero zimwe zifunguye byari byoroshye ko abantu bagenda bakajya muri za nsengero bagakomeza gusenga nyine bategereje ko iwabonaho bigenda neza. Ariko kugira ngo ubone ko harimo akantu k'umugambi Satani nawe ashobora gukoreramo, abantu baretse kujya muri za zindi zifunguye kandi noneho babizi neza ko n'izabo zidafunguye. Ukibaza ngo uyu mukristo ko n'ubundi yari asanzwe agarurwa n'ijambo yariye akaba ryari mubwira ati nyaboneka wirwana mu rugo, nyaboneka mwikwiba, nyaboneka mwigira ubugome ingeso mbi muzireke, ibyaha ni mubireke. None akaba atagifite ryajwe rimubwira ngo sigaho, kugira ngo aba bantu amaherezo ntibari buze kuvamo abandi bantu, kugira ngo imbere ahangaha ntidushobora kuza kwitega ibindi bintu bikomeye. Imana nidafasha abakristo ngo bakanguke mbese bongere bayoboke inzira yo gusenga, ugira ngo hano imbere aka gahe tugiye kunyuramo cyangwa kamaze kuba amezi 6 ari no kurenga, ntituzisanga abantu babaye ukundi. Ubu none ushobora kudahita ubona ingaruka, ariko hano imbere ukazazibona. Iki kintu kiri kumvuna cyane, mfite impungenge ndumva ndi gusenga ngo Imana idufashe. Kandi rwose ni ukuri ndi gusenga ngo n'ubuyobozi bwacu bw'igihugu Imana ibafashe nk'uko isanzwe ibafasha, bagire uko baduha umurongo, ariko aba bantu bongere basubire mu nsengero. Habeho uburyo butuma aba bantu bose bongera gusubira mu nsengero basenge. Ni ikintu mbona gituma buri munsi nsenga mbwira Imana ntiwoka byarawe dutabare. Rero abanyumva bose bamfashe duhe ko umutwaro wo kuzirikana abanyantege nke bari bari muri twe, bashobora kuba Satani yarahuye guhuta. Hari ukuntu umuntu aba arwaye noneho hazi ikiza kindi kigahita kimuhuta, noneho bwa burwayi yari afite bugahita noneho bukomerera ko. Hari abantu rero bari bafite intege nke noneho bahushywe cyangwa se bagahutwa n'uko insengero nyinshi zifunze. Rero abamyumva bafashe dusenge, abanyumva bafashe tuzamura isengesho, abanyumva bagira umutwaro wo kunihira umurimo w'Imana, abanyumva bababazwe cyane nuko turi mu gihe kidasanzwe. Reka rero dusoze dusengera itorero birumvikana, kabiri dusengera igihugu n'abanyarwanda muri rusange, gatatu dusengera abo bantu ngo Imana ibasanga aho bari kandi ibakomeze, ibarinde ku mwanzi bagiraho ububasha cyane ko ibi bihe ntabwo byoroshye. Satani yakajije umurego
wo kwangiza ariko reka tuvuge ngo Imana yimane abantu bayo. Mana mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye, turaguhimbaje kugira neza, uri Imana yo kwizerwa, uri Imana yo kwiringirwa. Dusenze dusabira cyane itorero ryawe ririmo ibihe bigoye, itorero ryawe hagiye hazamo ibikomeye, itorero ryawe ryinjiwemo n'abantu batandukanye, abagiye barisiga isura mbi, abagiye batuma rihindana imbere y'amaso y'abaribona, ariko turarihonoye mu izina rya Yesu. Turasengeye ngo Umwuka Wera arihonore, arihumanure, arisige bundi bushya. Kandi tuboneho gusengera abakristo bari mu bihe bidasanzwe, abo Satani yagiye atsikamira, abo yagiye ashyira ibitekerezo n'imyumvire, ababwira ko badakwiye no kujya guterana, kwiwabo hafunze. Ndabasengeye ngo basure, wongere bamurikire bundi bushya, hanyuma bakomeze urugendo, kuko nta mpamvu n'imwe ihari yo gusubika urugendo no kugenda bigura intege. Ni wowe murengezi wacu, ni wowe waduhamagaye, ni wowe uturinda, ni wowe uzi aho tuvuye n'aho tugeze. Niyo mpamvu usengeye ubugingo n'imitima y'abera, kugira ngo uyu munsi wa none wongere ukomeze imitima yari imaze gucogora, yari imaze gusubira inyuma. Abo ngabo Satani yagiye abwira ngo nimwigumire aho mwiyicarire murebe iyo bijya. Hari abandi bagiye banga amateraniro kubera ko bahahuriye n'ibikomeye, ibibakomeretsa, ariko ndabasengeye ngo wongere ubomore. Bahuye n'abantu, ariko hari n'aho bahuye nawe, ni wowe wagiye urokora ubuzima bwabo mu kaga n'amakuba. Bibuka kuri Imana ibeshaho, bibuka impfu n'impanuka n'ibibazo bikomeye wagiye witamururamo, bibatere kongera gukumbura guterana kwera. Ku ijambo ryawe rivuga ngo uko wa munsi urushaho kutwegereza, turushaho gukumbura guterana kwera. Ndasenze ngo Mwana, imitima y'abantu bawe wongere uyicanemo, uyatsemo imbaraga zo gukunda guterana kwera. Bakunde guterana kwera, Mana, bakunde guterana kwera kube mu mitima yabo gushaka. Haleluya. Uko niko nsengeye igihugu cyacu turagisengeye, tugisabiye umutekano, tugisabiye ibyiza. Turasenze ngo Mwami urinde imbibi zacu, urinde imipaka yacu, urinde abanyarwanda, urinde igihugu, uturinde. Kandi turasaba ibihe byiza, turasaba umwero, turasaba iterambere, turasaba imikore, ibiganza by'abanyarwanda bishyiremo umugisha Mana. Kandi uturinde ni ukuri. Turasenze kugira ngo ubikorere kwiyubahisha. Dusengeye cyane abaduteze amatwi, umuntu wese wumvishe ikiganiro ari mu Rwanda cyangwa ari mu mahanga, nabohoke, nagubwe neza. Dusabiye abacu, dusabiye abari hirya no hino, ababasha kumva ururimi rw'ikinyarwanda, abo twumvikana kuri uru rurimi, bene data bose turabasengeye. Kandi buri wese n'igihe harimo, ugeramiwe wese, uri mu kaga n'amakuba, urwaye, ufite ibibazo, uwatejwe imyuka mibi, uwo Satani yahagurukiye, turamusengeye, twirukanye imbaraga mbi yose iri kurwanya abantu b'Imana. Turasabye ngo ibihe bibe bishya, Mwuka w'Imana akore kandi yigaragaze. Urakoze Yesu kugira neza, kuko dusenze tuvuga ngo si yose uyiteho, ibihugu bitandukanye, imigabane itandukanye, ugende ucogoza izi ntambara. Turimo tugenda tubona ko ibihe bitaryoshye, ariko uri Imana yagenda iringaniza byose. Kandi dukeneye ko twumva ihumure n'umutekano biturutse ku Mana. Ndakwinginze ngo ukomeze kwigaragaza, amahoro aboneke, umutekano uboneke hirya no hino, ibintu bigende neza. Urakoze kumva gusenga, kandi urakoze kutugirira neza. Umwuka wawe natuyobore. Ngaho dusengeye cyane by'umwihariko ababene data bari kugenda babona impinduka bo muri ADPR, zihinduka buri munsi uko bigeye nuko bwije, ndetse rimwe na rimwe bakumva birakomeye bikabarenga. Ariko turabasengeye kugira ngo ubiteho kandi ubarengere, kandi ubamenyeshe igihe bahagazemo n'icyo bakwiye gukora. Gusenga kwabo ukumve, kandi buri wese umukore ku maso, amenye igihe ahagazemo n'icyo akwiye kugikoramo. Urakoze kumfasha gusenga, niko dusabye twizeye tuvuga ngo bane natwe muri byose, icyubahiro n'ikibi cyawe muri byose, mu izina rya Yesu, amen. Reka noneho dusoze. Abantu bo kuri Mos TV bakeneye kubona nimero yawe. Nimero yanjye ni 0785 yego 28 41 50 0785 28 41 Abantu batari mu Rwanda ukeneye ko umukozi w'Imana yagusengera n'umuhanuzi,
wakongeraho guteranya 25 imbere y'iyo mibare ibindi byose nibyo ngibyo abari rero kubihamya namwe reka mbaye nimero y'umushumba ushobora kunkeneraho inama n'ibindi ni 0782 64 60 89 0782 ni nkuko nyine y'ubundi imbere uramutse utari mu Rwanda wongera akamenyetso ko guteranya ugashyiraho 25 iyo nimero kandi iboneka kuri WhatsApp n'ahandi ntabwo bigoranye rero ko rwose watubona biroroshye cyane Imana rero ituhana umugisha reka tuvuge ngo abantu mwese mwagize umwanya mukicara mukadukurikira Imana ibaho umugisha kandi tubabwire ngo natwe ntabwo tuzabatenguha ibiganiro byacu nakagaruka turakomeje kandi tubasabe rwose ngo ibi biganiro niba bikura ujye bisangiza n'abandi hanyuma inama zanyu comment ama-like n'ibindi turabikeneye kugira ngo dukomeze tumenye aho duhagarara n'ibyo dukwiye gukora dukwiye gukosora dukwiye kongeramo n'ibindi Imana ibaho umugisha hamwe namwe hamwe n'Imana hamwe no gusenga turi kumwe tuzagera kuri byinshi byiza kandi vuba shalom shalom sabasonda ciao ciao